Man. Ariko twibagiwe ikintu kimwe. Niba nararwaye amibe, siko buriya ashobora kumara icyumweru nararwaye? Man, ntakubeshye, buriya jyewe maze amezi ayo 3 ntanya. Ariko 3 aho ngaho. Ariko mwabaga mwebwe murakabya. Uzi ko njya buri ku munsi, buri saha njya kuri wese kwitabaza? Reka reka, njye manza ari uburwayi nk'aba bajama bize kubera iki mwe mutubwira Kuko wamara icyumweru utarwaye? Njyewe mara amezi 3 ntaranya. Amezi 3 utari wanya, ibyo ntabwo bishoboka. Ikibazo. Wambwa we. Yumvira, ariko uyu nguyu buriya njyewe Guhera mu gitondo naje iwanyu, ibyo ntiwazindutse uri kumpa ibintu. None si ibijumba wariye? Oya man, sinibyo ngibyo. Wagiye kuri wese. Sinibyo ngibyo man, reba njyewe nahereye kwa Kajuga mu gitondo kare kare, nagezeyo How do we have this? Urumva, ndamanuka kwa nyogokuru bankubise ibijumba. Hey, Manuka kwa mite Irene, mi bami. babampaye imyumbati. Urumva, mu rugo ngeze mu kanya babampereje nyine hano nasanze umusaza murimo yatetse nyine umuceri, naho ndarya. Urumva, bageze Mama, aho bose nagiye bakamba ibyo, bakamba ibyo, bakamba ibyo, bakamba ibyo, bakamba ibyo, bakamba ibyo. Kandi ikindi yari puriyuzi natsindagiye. Nanabimenye, uzi impamvu buri utarya? Urya byinshi. Hasi urabizi, nese ibyo byose umbwiye wariye mara amezi 2 bikiri mu iyo nda? Cyane rwose, ubu ngubu amezi 3 arashize cyane nyamwa. Ariko se nanone tutagiye kure, tuvugishije uko ihangagiyemo ibyo aribyo byose ari kuvuga. Uno mwana. Mwana si umuzi w'ifundi. Dore buriya ahangaha byose bipanze amakuru 5, kandi na n'ubu ngubu ndacyashakira n'ibindi. Jesu. Uwaguha n'ibindi wabijya. She what? Burya none buriya turi kwa kangahera? Buretse mari, buretse gato, buretse gato. Shamani, hari umuntu ngiye guhamagara. Buretse gato, buretse gato. Wana man, ndi kumva nkubwe. Ndaguciye mu nkubwe kabisa. Mana wenda ntihira hajye ubundi niye ahangaha ari wesera. Niye ari wese we. Amezi 3 se? Kandi wabuze yuko gatoya. Uretse gato man, ngiye gushaka network. Nta network itari man, uretse gato. Ngiye gushaka network we. Ariko se man we, amafaranga yanjye, uretse gato. Njye nayisize hera. Hey, aye mite mi bami. Manza nayisize ku muriro. Ngo niyitumbye mu Yanjye ku muriro, ndaje mbanze nyine. Zambwa zigiye, nanjye kanigere kuri wese ari. Yewe, sha reka nze ngende pe. Ngiye kuri wese, ngiye kuri wese. Ngiye kuri wese we. Yes, man. Ndi gushaka network. Jesus is Lord. Ugiye hehe? Iki man, iki man, uretse man, uretse gato man, uretse gato man, ariko se nyimba ziri gihe, nyimba ziri gihe mwe, Ariko se nyimba ziri gihe, ariko kumukubita byagenze ute? Byagenze, uretse gato man, uretse gato man, uretse gato man. Jesu. Hoge, hoge, hoge. Yagiye muri wese. None uragasanga ngiye, aya ahanganye ngiye, uretse gato man, uretse gato man, uretse gato man, uretse gato man, ikinyamamari, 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 ariko basore ngiye uretse ko munani n'umunani. Uri gutungana imbere yawe si yanjye, buretse shingira urubanza sinzi, ariko gato mbere Ntabwo nabyemera mani, nanjye mani, yego boss. Uri gutungana imbere y'umuryango wawe si wanjye, mushaki Ibyo rata batro. Je ndaje nigiye kuri wese. Ino bizanga ino bijama biri. Wambwa we. Birakubita. Uzi nijye muri wese ngo yabyo ngo ni ya. Turakubwe, turakubwe. Bose njye neza kuya. Bose bose. Ngo mureke we, ndaje mbereke. Ninjye wageze hano. Naje njye hari wanambeshye, reka ndabure kumuha amahirwe yo kwinjira muri wese ajye kwituma, sibyo? Bemeze gato mbere. Mwambye ko mutanya. mwebwe. Mwese buretse Ko mwambwiye. mwe kumuha agapapuro, sibyo? Mwambye ko mutanya. Byanditseho nibyo arakora, sibyo? Wowe handitseho ngo iki? Kwinjira. Ambo, wowe handitseho ngo iki? Kwinjira. Wowe handitseho ngo iki? Kwinjira. Ngo ninjira, injira rero. Oya, oya, buretse gato, buretse gato. Ubwo twinjira, injira, buretse.